Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana haravuga inkuru y'urupfu rwabaye amayobera umuturage witwaga uza umwana Legacy. Uyu muturage birakekwa ko ngo yaguye muri gereza ari ku rupfu ngo yapfuye na nubu ngo ababyeyi bakomeje kurushidikanyaho kuko ngo batigeze bamenyeshwa ko yarwaye ndetse ngo bakaba batarigeze babwirwa ko umwana wabo yapfuye aguye muri gereza. Naso nawe nacyo n'umuhungu wanjye witwa uza umwana Legacy waguye muri station ya police mu karere ka Nyanza. Umurambo ukamara iminsi ibiri muri moroge tutaramenyeshwa amakuru yuko umwana wacu yitabye Imana. Kandi mu by'ukuri bigaragara ko ari umuyobozi w'umudugudu wabashije kumugeza hano n'umutekano wabo bose agomba kutumenyesha ko umuntu wacu ufungiye kuri station ya polisi ya Nyanza yitabye Imana. Ntabwo urupfu rw'umwana ntituzi imirwarire ye, twakubiswe n'inkuba kuko kugira ngo umuntu umuramba umara iminsi ibiri buruhukiro umuryango utarabimenya tutazi n'ukuntu uwo muntu yaba yararwaye uvuga ngo bamufatiye bavuga bamurega ko yashije mu ishyamba rya leta n'inkuza na kimwe bamuregaga. Nyina umubyara ndetse n'umugore wa nyakwigendera bavuga ko ngo mbere yuko nyakwigendera yitaba Imana wiyitiraga ko akora mu rwego rw'ubugenza cya RIB ndetse ngo yabasabaga ruswa 200,000 yuko ngo nibamara kuyatanga ngaza gufungura uza umwana rege maze ngakamurekura. Bene umuryango bavuga ko aya mafaranga 200,000 uyu mugabo yabacaga ngo baje kuyabura nyamara bo ngagahura bamagara ku murongo wa telefoni abasaba ko nibaramuka bamuhaye amafaranga we yitaga ngo amafaranga y'agafanta aza gufungura uyu muturage maze ngakarekurwa. Baza nahuye nacyo niki uko umwana wanjye bagiye kubufunga yego ikarangira bamwatse ruswa 200,000 ndu mukere ntari buyibone ntari munayibahe ikarangira bayimwatse ari ku isabato birangira menyeshejwe amakuru y'uko umwana wanjye yahejeje kuwa kabiri apfuye yari yashije mu ishyamba rya leta ku giti cyumye. Uwo munsi umugore atashye ku isabato uwo witwa Ribu niwe wamuhamaganye ngo amushakire 200,000 umwana arangije bavuga ati ko atari buboneka ngo ngiye nzamuhereza amaboko kuri ku wa mbere saa yine byarangiye ahubwo umwana apfuye ku wa kabiri. Kugeza wenda sinavuga ngo ni uyu nguyu wamumishe kuko wenda ntimuhame ariko nshobora kuvuga uriya muntu wamuhamagaraga yambwiye ko yitwa Namukunze Jerome sinzi nimba ariko yitwa yambwiye ko ari Ribu ambwira ko yitwa Namukunze Jerome ambwira ngo nimushakire nkagafata ngo k'200,000 ngo umugabo wanjye afungure none ugiye kwa nanayi mfite kanyene umugabo wanjye ndamwinginga nyine ngamusore nzayamushakira mu nyuma arangije nyine aravuga ati wapfite byihorere biranarangira nyine mvuga ko byarangiye. Abaturanyi banyakwigendera nabo bifuza ko uyu mugabo wiyitiraga urwego rw'ubugenza cya RIB yashakishwa ndetse ngagakurikiranwa n'amategeko. Gusa ariko banavuga ko ngo n'ubusanzwe nyakwigendera nta ndwara n'imwe yarasanzwe arwara bakibaza impamvu yageze kuri station ya polisi ya Busasamana akaba ariho aza gupfira bikabayobera. Kugeza kuri ubu ngabo batunga agatoki ngo n'uyu mugabo wiyitiraga urwego rw'ubugenza cya RIB wabasabaga ko ngo nibaramuka batanze amafaranga baza kumurekura bakaba bifuza ko ngo uyu mugabo yakurikiranwa dore ko ngo hari na rekodi bagiye bamufata basaba aya mafaranga. Amumenyesha ngo namufashe kwa ayo mafaranga ngo atange amafaranga. Tutabaza hari umukozi w'isi wa RIB watse ruswa uwo mwana kugira ngo amurekure 200,000 byaje kurangira rero nk'uko abyiyita mu gihe cyo kumurekura ahubwo yahise apfa kuko amafaranga ya ruswa ntabwo yigeze aboneka kuko tuzi ko gutanga ruswa uwayihawe n'uwayitanze ari icyaha ni akarengane tukaba dusaba ubutabera. Mu
Umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugana n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, tugerageza kuvugisha umuvugizi w'uru rwego Dr. Murangira Thierry. Umurongo wa telefone ntabwo yigeze atwitaba, ubutumwa bugufi twamwandikiye ntabwo ntaradusubiza. Mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga ku bitaro by'akarere ka Nyanza, bene umuryango bavuga ko umurambo uza umwana Alexi kiri muri morgue y'ibi bitaro, gusa ariko bakavuga ko umaze gupimishwa mu bitaro bya Kacyiru. Ubwo bavuga ibi bavuga ko ngo n'ubushobozi bafite bwo gushyinguranya kwigendera bite n'uko ngo asanzwe ari abakene, bagasaba ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza bwazabafasha mu gushyinguranya kwigendera. Iyi ni BTN TV, ngende Mahoro Samsoni. Aha ndi mu karere ka Nyanza, ndi mu murenge wa Busasamana, ndi mu ntara ya Majyepfo. Hari igihe korogati gushirana ntubona amafaranga ko kanya kugura n'indi, bigatuma wamara iminsi myinshi utari kwiborosa. Kubyuka bigira mu mirimo ya buri munsi batabanje gukora isuku yo mu kanwa, kutabyitaho uko bikwiye, ni bimwe mu byo aba baturage b'umurenge wa Runda wo mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda bavuga ko byabagejeje kurwara indwara zo mu kanwa nk'uko babitangaza. Kirahari hari igihe turwara amenyo kenshi kubera kutiborosa, kubura korogati cyangwa borosada, ugasanga dufite ikibazo cy'amenyo nyine bikatugora cyane. Nagenze ariko kubera nyine ubushobozi buke abantu benshi ntabwo tuyibona. Bambwiye ko hari ayaboze, ngomba no kujya kwa muganga bakankoreshereza kontorore, bagashyiramo n'utwuma ngo baba bafite tugomba kudufasha. Nari nsanzwe niborosa nka rimwe cyangwa kabiri ku munsi, cyangwa hakaba n'igihe bitageze, ngo isuku ntabwo ihagije. Ngiye kujya niborosa bitewe n'uko mbonye ibikoresho bihagije umunsi ku wundi, kandi nkore n'inama bambwiye, kubera ko bambwiye ko ngomba no kujya kwa muganga bakamfasha nabo. Hari igihe korogati gushirana ntubona amafaranga ko kanya kugura n'indi, bigatuma wamara iminsi myinshi utari kwiborosa. Inzego z'ubuzima mu Rwanda zigaragaza ko benshi mu Banyarwanda gukora isuku yo mu kanwa ngo bitaraba umuco uko bikwiye, kuko ijanisha rya 92% ribigaragaza ko bisanze baraganye ibigo nderabuzima mu kwivuza kubera kutita ku isuku yo mu kanwa. Uyu ni Irene Bagahirwa, umukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, aho garuka ko ubuzima bwo mu kanwa ari ingenzi kubungabunga. Ubukangurambaga mwabonye twakoze nibwo budufasha cyane gukangurira abantu ikibazo cy'uburwayi bwo mu kanwa, ndetse tubakangurira kugana serivisi uko zirahari, uhereye ku rwego rwo hasi kuzamura. Dufite abaganga barebera umuntu mu kanwa, bakareba ikibazo afite bakanamuvura. Ni ubukangurambaga rero turimo gukora, kuko abantu ntabwo barabona ko ubuzima bwo mu kanwa ari ingenzi, kandi ko bufitanye isano n'umubiri muri rusange. Kuko niba umuntu ajya kwivuza ari uko umusonga wamurembeje, burya ntabwo aba ari umusonga wo mu kanwa gusa, umubiri wose uba wafashwe. Kuko mu kanwa ni indorerwamo y'umubiri wose muri rusange. Utameze neza mu kanwa, nta nubwo ari umunyeshuri ntashobora kujya kwiga, ari umukozi ntashobora kujya mu kazi, umubiri wose uba wazahaye. Guhera ku musatsi kugera kurwara aba yazahaye mu kanwa. Rero turimo turakangurira abantu ngo biyiteho, bite ku buzima bwo mu kanwa, kugira ngo barinde umubiri wabo muri rusange. Tutasukuye uko bikwiye bigacukura ya menyo, ishinyirwa tuyirwara kubera yuko tutakoze neza isuku yo mu kanwa. Ni ukwita cyane ku isuku yo mu kanwa, hanyuma uwarwaye akagana serivisi kugira ngo yivuze hakiri kare, amenyo atarangirika cyangwa se mu bihe byamuviramo n'izindi ndwara zidakira, kuko nabyo bifite aho bihuriye. Mu bushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC bwo mu mwaka 2021 bwagaragaje ko umuntu umwe ku ijana ari ujya kwa muganga kwikurikirana ngo arebe ko mu kanwa ke hahagaze, naho 37% ku ijana bo bagiye kwa muganga bamaze kurwara indwara zo mu kanwa zirimo ishinya ndetse n'amenyo n'izindi. Hagatangwa inama yo gukoresha umuti w'amenyo nibura kabiri ku munsi mu kwirinda izindi ndwara zashamikira ku isuku nke yo mu kanwa. Emi Kamanzi, BTN TV, Akarere ka Kamonyi, mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabagejejeho y'umukecuru witwa Mazobe Telefoniya utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri, watabazaga asaba inzego zigiye zitandukanye kuba zagira icyo zikora kugira ngo zishobore kuba zamukiza umwana witwa Maniragena Theogene washakaga kumwica. Kuri ubu ngubu Mazobe Telefoniya akaba ashimira BTN TV yamukoreye ubuvugizi nk'uko yabidutangarije. Bwa BTN kuko bwankoreye ikibazo cyanjye cyaranze gukemuka cy'umuhungu waravuze ngo azanyica mbere nyina wabo witwa Maniragena Theogene, none ikibazo bakaba barakemuye. Nyina namuburanye nawe ndamutsinda mu kigo bw'ibanze rwa Nyagatare, avuga ko azanyica. Ibihano bamuciye ni 50,000 yari yaranze kubitanga, none umuyobozi mwamaze kumenyesha umwe BTN buraza burabikora burabitunganya,
none kibazo cyarakemutse ko yavuze ngo azanyica kandi umwana namugiriye neza naramutekesheje muho umugore ariko afata ikintu cyo kuvuga ngo azanyica kandi mu birimo na wabo ninavukana nanjye none ubwo kibazo cyakemutse ubwo byararangiye nta kundi ntegereje ibindi bizagaruka nyuma yabyo akomeza asobanura icyatuma Guhumana Iragena Théogène ashaka kuba yamwivugana nabyakiriye neza kuko mwarakoze ndashima ko mwakoze ikibazo nari mfite cyarakemutse agahinda nari mfite kararangiye nta kandi gahinda mfite bitewe ikibazo cyarakemutse narirukanse cyaranze gukemuka n'umuntu wari warabyihishe inyuma watumaga kidakemuka ni sebukwe ni nawe wene witanga amafaranga aramwishyurira ikibazo cyarakemutse Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyagatare ho mu murenge wa Musheri.